Yesu ashimwe cyane, amahoro y'Imana n'umugisha uva ku Mana Data wa twese, ukomeze ubane namwe mwese, bakunzi ba televiziyo y'urukundo, dukunda kubana namwe umunsi ku wundi ko bukeye n'uko bwije. Imana ishimwe cyane ko mwahisemo neza, mugahitamo ko mwakomeza kudukurikira. Nawe uri mushya ushaka kugira ngo tujye dukomeza kubana nawe umunsi ku wundi, nta kindi ni uko wakomeza kudutera inkunga ugakora subscribe cyangwa ugakoresha igifaransa bagakora sabone, kanda kuri aka kantu k'umutuku, amagambo yanditse y'umutuku niyo ukandamo, ukanda kuri ka kazigira kamwe kenda kumera nk'umukara ka notification, kugira ngo ujye urushaho cyane guhita ubona ibibwiriza byose twashizeho uko bukeye n'uko bwije. Kandi icyo nizera cyo ni umurimo w'Imana uba uri gukora kandi uba uri gushyigikira. Iyo ukoze iyo subscribe ni umurimo w'Imana uba uri gushyigikira cyane. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana tubwira ngo nitagwa isari tuzasarura. Kandi icyo nzi neza hari ibihembo ku bagiye bakora, bakoreye umurimo cyane. Icya mbere cyo kuba warawukoreye ukiranuka nicyo kintu cya mbere cy'agaciro ufite hagati muri wowe, kuko ijambo ry'Imana tubwira ngo abahinduriye benshi cyane mu gukiranuka, abo ngabo bazaka nk'inyenyeri iteka ryose, bazaba bameze nk'inyenyeri. Rero nawe buriya uba wabahindura benshi nuko ushobora gufata nk'ikibwiriza tuba dushyizeho ukaba wagenda ugahita ugisharinga mu magurupe menshi atandukanye mubarizwamo. Aho ngaho icyo nzi neza, Imana yo mu ijuru nawe iguhereza umugisha, umeze nk'umubwiriza, umeze nka twese tuba tubwiriza. Twese tuba tugomba kugabana, kuko ari umubwiriza, ari umwigisha n'uwigishwa, bose baba bagomba kugabana imbere y'Imana. Rero mureke dukore cyane umurimo tubikunze, kuko icyambere cyo nitagwa isari tuzasarura. Reka tubanze dushime Imana maze dukomeze n'umwanya w'ijambo ry'Imana. Twumve ubutumwa Imana yatugeneye muri aka kanya, twumve iby'Imana yatugeneye. Uri Imana nziza, tugushimiye kuri mwiza, tugushimiye ko wabanye natwe, tugushimiye ko waturinze. Nyemerera cyane Kristo muzima, tugushimire cyane ukuntu ukomeje kuba natwe muri iyi minsi yose, ukuntu ukomeje kuturengera, ukomeje kudutabara muri byose. Nushimwe uhimbazwe Mana, turi imbere yawe isa n'uyu munota, tugiye kumva ijambo ryawe. Nyemera cyane ijambo ry'urushyigikire. Iri jambo ni ijambo ry'abantu ntarabaho, niyo mpamvu tukwifuza kugira ngo ubwami bwawe buze buganze kandi buze butegeke. Ibyo ushaka Mana aba ari byo dukora, ari byo duvuga mu izina rya Yesu. Urakoze kuri kumwe natwe muri byose, bisabye neza witise umwami wacu, amen. Rero mureke dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo ubutumwa bwiza bwanditswe na Matayo, ubwo tugiye gusomaho Matayo, aho tugiye gusoma ubutumwa bwiza bwanditswe na Matayo ku bice bitanu. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Matayo ibice bitanu nibyo tugiye gusoma ku murongo w'umunani. Matayo ibice bitanu umurongo w'umunani avuga ngo hahirwa ab'imitima iboneye kuko aribo bazabona Imana. Haravuga ngo hahirwa ab'imitima iboneye kuko aribo bazabona Imana. Dusome muri Yesaya ibice 55, duhere ku murongo wa 6. Igitabo cyanditswe na Yesaya ibice 55 umurongo wa 6, nibyo rero tugiye gusomaho. Haravuga ngo nimushake Uwiteka bigishoboka ko abonwa, nimwambaza akiri bugufi. Umunyabyaha ntareke ingeso ze, ukiranirwa areke ibyo yibwira. Agarukire Uwiteka nawe aramugirira ibambe. Agarukire Imana yacu kuko izababarira rwose pe. Erega ibyo nibwira si byo mwibwira, kandi inzira zanyu si zimwe n'izanjye, niko Uwiteka avuga. Amena. Ijambo ry'Imana tubwira ngo hahirwa ab'imitima iboneye kuko aribo bazabona Imana. Hahirwa ab'imitima iboneye.
ntago hahirwa ba bagore beza nk'uko tubibona, ntago hahirwa ba bakobwa beza bamwe bafite ikimero nk'uko duhora tubivuga cyane, ngo dore umwana uhiye, ngo dore ngo sinzi ibiki n'ibiki nk'uko tubibona. Ntago hahirwa uriya muntu ufite inzu y'inyenyeri mirongo ingahe. Ntago hahirwa uriya muntu utuye mu mujyi runaka. Ntago hahirwa uriya muntu utuye mu cyaro runaka. Ntago hahirwa uriya muntu ufite amafaranga mubare runaka. Ntago hahirwa uriya muntu ufite icyubahiro kimeze gutya na gutya. Ntago hahirwa umuyobozi uri ku rwego runaka. Ntago hahirwa uriya muririmbyi cyangwa uriya mucuranzi. Ntago hahirwa uriya mupasitoro. Ntago hahirwa uriya mushumba. Ntago hahirwa, muri make umuntu uwo ari we wese ntabwo ari we uhiriwe. Ijambo ry'Imana tubwira ngo hahirwa ab'imitima iboneye. Hahirwa ab'imitima iboneye kuko ari bo bazabona Imana. Gusa iri jambo rirakomeye cyane, kumva wavuga ngo wowe urahirwa, wowe uri umunyamahirwe imbere y'Imana, ni ibintu bidasanzwe. Buriya icya mbere cyo, agakiza kaje ari ubuntu, agakiza buriya Imana yagatangiye ubuntu, nta kiguzi na kimwe watanga ngo ube wagura agakiza. Buriya ibindi bintu byose aho byava bikagera urabigura. Ari inzoga urazigura, ari indaya urayigura. Muri make ibintu byose bishoboka bibi byose biragurwa. Ariko ikintu bita agakiza kaje ari ubuntu. Niyo mpamvu abantu benshi cyane batigeze banagahereza agaciro habe na gato, kubera yuko kaje ari ubuntu. Ariko ijambo ry'Imana riratubwira ngo hahirwa ab'imitima iboneye kuko aribo bazabona Imana. Ibyo wakora byose utaboneye, ibyo wakora byose ukabikora utaboneye muri wowe, ukabikora byose wifitemo ibyaha runaka, aho ngaho urimo urakorera ubusa, urimo urakorera zero. Ijambo ry'Imana ratubwira ngo hahirwa ab'imitima iboneye, abo ngabo gusa bonyine nibo bazabona Imana. Ibyo wakora byose rero utameze nk'uko Imana ishaka, utaboneye nk'uko Imana ibyifuza, aho ngaho umenye neza yuko uri on the whole. Muri make wagiye hanze y'intego yacu. Ubwo icyambere cyo buryo icyambere cyo intego dufite twese niyo kujya mu ijuru. Urakora ibintu byose ukabikora ukaza kuba washimwa n'abantu bo muri iyi si. Ariko iyo ufite agaciro cyane, banza wibaze cyane, ibyo ndi gukora, ukuntu ndi kubikora, ndimo ndemerwa n'Imana? Uko ndimo nitwara, ndimo ndemerwa n'Imana? Ariko ijambo ry'Imana ratubwira ngo hahirwa ab'imitima iboneye kuko aribo bazabona Imana. Ntago hazahirwa wa wundi kubera ikintu naka afite. Wagira na Range Rover, wagira na Lamborghini, wagira imodoka runaka, wagira n'indege wayitunga, wagira n'ikamyo runaka, ariko udahirwa. Niyo mpamvu nkababwira cyane ngo mugomba kurebe cyane ukuntu mwakwibaza cyane, nyuma y'ubuzima bizaba bimeze gute? Nyuma y'ubuzima amahirwe dufite n'ayahe? Nyuma y'ubuzima nzajya hehe? Icyambere cyo, aho uzajya bizaterwa n'ibyo wakoze. Aho uzajya bizaterwa n'uko witwaye. Icyambere cyo, Imana ibyo yaguhaye byose yabiguhaye kugira ngo bibe ari ibintu byo gufasha Imana, byo guhesha Imana icyubahiro. Ntabwo ari ibintu bigomba kwambura Imana icyubahiro. Muri make niyo mpamvu abantu benshi cyane babaye intagondwa, babaye abantu bo gushaka kurwanya Imana mu buryo budasanzwe. Ugasanga umuntu aribwo benshi ngo arasenga, ariko ibyo akora byose abikora baza nk'umuntu urimo kurwanya Imana. Ugasanga umuntu
abesha ngo ngiye ngo ndi umuririmbyi, ariko ibyo akora byose agana abesha Imana. Ugasanga umuntu ava muri korari akajya gusambana, ava muri korari akajya mu matiku runaka, ava muri korari ugasanga afite ibindi bintu runaka muri make yagiye yiremamo. Niyo mpamvu mbabwira ngo ijambo ry'Imana ritubwira ngo hahirwa ab'imitima iboneye, uko aribo bazabona Imana. Ibyo wakora byose utabikorana urukundo, utabikora uboneye, utabikora wibuze cyane igisa nacyo, aho ngaho nta Mana uteze kuzabona. Kandi uko ni ukuri kw'ijambo, nta Mana uteze kuzabona niba ari uko nguko bimeze. Icya mbere cyo kuba utakora ibintu byose ubikora, ukabikora ukiranuka, ukabikora ufite umutima uboneye. Icya mbere cyo byose ubikora ari ukugira ngo abantu bakurebe. Ereka muri iyi minsi dufite abantu benshi cyane twagiye tubibona cyane, umuntu akemera akavuga ngo njyewe ngiye kubakisha urusengero runaka, urusengero ruzatwara miliyoni hafi 500 cyangwa n'ubundi nka magana ngahe cyangwa na miliyari. Ariko uwo muntu icyo aba arimo yishaka nta kintu cyubahiro cyacyo, kandi agomba no gukibona. Ariko imbere y'Imana, Imana itamuzi, ibyo wakora byose ntubikorane urukundo, byose ukabikora ari icyaha runaka wakoze, aho ngaho umenye neza yuko urimo urakorera ubusa. Kandi uko ni ukuri kw'ijambo. Icya mbere cyo ngomba kubabwira, ibyo wakora byose wabikora utari neza mu murongo w'Imana ishaka, mu murongo w'iby'Imana yifuza, umenye neza yuko aho ngaho ari zero. Niba Imana yaragushinze umurimo wo kuba pastor, kuba waba umushumba runaka, icya mbere cyo ugomba kubikora ukiranuka, ugomba kubikora ufite umutima ukiranuka. Uko icya mbere cyo nubura kubikora ufite umutima ukiranuka, aho ngaho uzaba urimo ukorera zero, uzaba urimo ukorera zero. Uzamenye neza yuko nta bwami bw'Imana ushobora kubona. Icya mbere cy'uko ubwami bw'Imana buratwaranirwa, kandi intwarane zibugishamo imbaraga. Ntabwo ugomba kwiyobora ngo uvuge ngo ngiye ngo nzitwara uko nshaka. Icyo waba uri cyo cyose ntabwo kibarizwa yuko wakwiyobora ngo ugende uko wishakira, ahubwo ugomba kwemera neza wa boss wa wundi wakwangaje akaba yakuyobora mu bintu byose bishoboka. Wa boss wakwangaje agomba kukuyobora, agomba kukugira inama. Ntabwo ari ugomba kuba wamugira inama, ntabwo ari ugomba kuba wamubwira ngo bigenze gutya na gutya. Oya. Icyo dufite cyane muri iyi minsi, abantu benshi cyane barimo baribeshya cyane, akayaga ngo n'ubundi ngo arimo arabeshya Imana. Ariko ijambo ryo baratubwira ngo abaca mu isezerano, ngo Imana ngo izagende bayobeshya kubasheshenga, izagenda basheshenga iteka ryose, ukisanga wowe n'ubundi iteka ryose. Icya mbere cyo ntabwo twaje mu gakiza ari ukugira ngo tubone ari amamodoka twaba turi gushaka, ari ukugira ngo tubone amazu twaba turi gushaka. Icya mbere cyo twaje mu gakiza dufite intego yo kujya mu ijuru. Ariko abantu benshi cyane, iyi mpamba y'urugendo twagiye duhabwa, impamba y'urugendo gituma abantu benshi bagenda basigara. Ugasanga impamba baguhaye yatumye uba umugome, impamba baguhaye yatumye uba umusambanyi, impamba baguhaye yatumye uba umusinzi. Kandi icyo nzi neza ijambo ry'Imana rivuga ngo nta musinzi uzarya mu ijuru, nta musambanyi uzajya mu ijuru. Mu ijuru rizajyamo abantu bafite imitima iboneye, rizajyamo abantu bafite imitima ikiranuka, no bantu bazajya mu ijuru. Ibyo wakora byose, nushaka uhanure n'isi yose ikabikuze neza yuko uri umuntu uhanura, ntabwo ariyo passport uzakujyana mu ijuru, ahubwo Imana izareba bya bindi byose uko wabikoraga nta kindi. Nabyo mwakwirirwa mwiratana byose yuko ngo ngiye ngo ndikana ngo mfite icyubahiro runaka, amazina yose wakwiyita, waba uri apotre, waba uri bishop, waba uri umushumba mukuru, waba uri iki cyose. Aho ngaho icyo nkubwira niko kuri, ibyo wakora byose ukadakiranuka mu by'Imana yagushinze. Ahubwo icya mbere cyo ugomba kwibaza cyane, ubundi by'Imana yashinze ndimo nabikora nk'uko bikwiriye? Amena. Hahirwa ab'imitima iboneye, kuko aribo bazabona Imana.
ntago hahirwa abangaba bose barimo birata murimo muzamura cyane mu byubahiro ngo nge revera kanaka ngo nge pastor kanaka navuze ngo uvuze nkandi wowe. Icyambere ugomba no kumenya yuko wowe ubwawe urinyo uzapfa, aho wagenda hose, aho wagera hose uzapfa, kandi niko kuri kwijambo. Uzapfa aho wagera hose, ugomba kumenya neza yuko uzapfa. Ibyo wakwitwara mu byose uzapfa, ibyo wakubagena kose uzapfa. Icyambere cyo niba ufite umutima utaboneye nta juru uzabona. Wagiye ubeshya Imana irakwihorera. Icyambere cyo n'ubundi uzaba inzererezi, uzajya wiri guzerera, kuko icyambere cyo ari na Satani ubwiwe wagiye umubeshyera. Niyo mpamvu Satani nawe ubwiwe azaguca akakwirukana mu bana be, kuko ntabwo yigeze kumenya. Ariko icyambere cyo niyo mpamvu abwira ngo Imana muri umurimo wayo harimo abantu bameze nk'ibikona, hari abantu bari muri bose nk'ibikona, kandi abo ngabo barimo barakora cyane. Niba abandi barimo baraza bishakira intonge bakavuga ngo hoye ngo Imana yavuze ngo umenye ubwenge, ngo sinzi ibiki n'ibiki. Ariko Imana irashaka yuko mubwiza abantu kuri, maze abantu bave mu byaha. Uko yabiyanguye ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge nyakuri, kandi kuba wava mu byaha niko kujijuka. Ibyo wakora byose rero, ibyo wakora byose muri umurimo w'Imana ubishakisha intonge, byose ni ubusa, nta gaciro bifite. Icyambere inama nakugira nuko wavugisha ukuri kose, nuko wakongera ukigarura, nuko wakongera ukihana. Uko icyambere cyo cyamba barambwiye kambwira ngo iminsi y'ubujiji, ngo iminsi mwamaze mujijwe, iminsi mwamaze muri kujijwa, ngo iwe namaze kuyirengagiza burundu. Ariko uyu munsi ndashaka kugira ngo nakora ikintu gishya hagati muri mwebwe, ngo uribuze kubakibona wese amenye neza yuko ari uwera wa Isiraheli ukoze kiriya kintu. Amena. Hahirwa ab'imitima iboneye, kuko abo ngabo nibo bazabona Imana. Ibyo wakora byose, nubwo wabwira stade yose ikaba yakumva, ibo bose bagakizwa. Ariko udakijijwe, Imana ntabwo izita ku byo wakoze ukiranirwa, ahubwo izita ku byo wakoze ukiranuka. Niyo kintu cya mbere Imana izitaho, kandi niko kuri kwijambo. Ibyo wakora byose ukabikora Imana itakuzi. Ukora abantu benshi cyane bari umurimo Imana itazi, barahari benshi cyane Imana itazi, barahari. Niyo mpamvu mbabwira ngo nimubura kwihana muzapfana ibyaha kandi muzabipfiramo. Icyambere cyo niko twavuga ngo impanda iratinze, ariko urufugo ntabwo rutinze. Nta numwe kuri iyi si wamenya igihe cyanjye ni ikihe. Buri wese kuri iyi si aricara yiteguye neza yuko ari umukanda w'urupfu. Aho ugomba kwicara neza uvuga ngo ngewe koko umutima wanjye umeze gute, ngewe koko ibyo uvuga bimeze gute. Niyo mpamvu abwira ngo hahirwa ab'imitima iboneye, abo ngabo nibo bazabona Imana gusa. Ntabwo uzabona Imana udafite umutima uboneye. No, ntabwo bizigera bikunda. Umuntu afite umutima iboneye wese ntabwo azigera abona Imana. Ibyo wakora byose banza ushakisha umutima uboneye. Amena. Banza ushaka umutima uboneye kurusha ibindi byose. Banza ushaka umutima uboneye, kuba wavuga ngo ugiye ngo ndikana, ngo ndi umuyobozi runaka, ntabwo aribyo bizatuma uyibona. Reka. Icyambere cyo hari ukuntu waba umuyobozi ukaba n'umuntu Imana yemera. Uko twabonye benshi bashoboka, Yozefu yabayeho yubaha Imana imwemera, kandi igihugu kimwemera muri rusange. Amena. Abaho guca Imana imwemera, ari mu buyobozi, ari minisitiri w'intebe, asese naho uyoboye n'igihugu cyose cya Egiputa. Imana imwemera n'abantu bose bamwemera, kubera Imana ari hagati muri we. Niyo mpamvu iteka ryose iyo wakiranutse mu byo ukora byose ari Imana irakwemera, n'abandi bose bakakwemera. Uko Imana yakwemeye ikwemeza n'abandi, upfa kubikora wowe ukiranuka. Nta kindi kintu witayeho, nta kindi kintu ushyize imbere. Akavuga ngo ngewe kanaka uko ndiko kose nzagenda uko Imana ishaka. Amena.
muri ibi cyane abantu benshi cyane tutajya kuri icyubahiro, ariko nge niyemeje umutima wanjye ntabwo nzigera niyandurisha ibyo kurya by'ibwami. Niyo mpamvu Daniel yavuze ngo njyewe n'abagenzi banjye dufashe umwanzuro ufatika. Amena. Iyo Mana yadukiza cyangwa itadukiza, ntabwo turi buze kuba twakwemera ko twapfukamira ibigirwamana by'uriya mugabo. Hoya, ntabwo twapfukama, ntabwo twapfukamira umuntu, ntabwo twaremye umuntu, ahubwo turemye Imana yonyine yo mu ijuru gusa, niyo tuzareba ko gusa, niyo tuzahabwa amaso yacu. Amena. Hahirwa b'imitima iboneye, uko rero bazabona Imana. Ntabwo uzahirwa wowe kubera ko ufite ikintu runaka, kubera ko runaka gusa wagiye wishyiraho, ariko ijambo ryatubwiye ngo hahirwa ab'imitima iboneye, abo ngabo gusa bonyine nibo bazabona Imana, nibo gusa bazabona Imana, nta bandi, nibo gusa bazabona Imana. Ibyo wakora byose utaboneye nta Mana uzigera ubona, kandi uko ni ukuri kw'ijambo. Icyambere cy'abantu muri iyi minsi, niyo mpamvu Papa uri yandike Timoteyo amubwira ngo Timoteyo we uzagenda uhugure abantu bose, ubabwirize ijambo ryanjye, ubahugure, uko amatwi y'abantu nta n'uko azigera yihanganira amagambo mazima, ahubwo bazashakisha ibijyanye n'amarari yabo. Niyo mpamvu muri iyi minsi abantu benshi bari bashaka amagambo ajyanye n'amarari yabo, ukumva yuko bakubwira ibijyanye n'ibyo ushaka, ariko ni ubusa. Hahirwa b'imitima iboneye gusa bonyine, nibo gusa bonyine gusa bazabona Imana. Ibyo wakora byose utaboneye, ibyo wavuga byose utaboneye, ibyo wakora byose, icyo ari cyose ufite ariko utaboneye, nta Mana uzigera ubona wowe. Hari abantu benshi cyane, nubwo iyi nzira turimo, nubwo turi kugenda muri iyi nzira, abantu benshi bona ari benshi cyane bari muri iyi nzira, ariko mbabwije ukuri, abafite imitima iboneye gusa niyo bantu bonyine bazabona Imana. Amena. Ni bantu bonyine bazabona Imana, ni bantu bonyine bazabona Imana, abangaba imitima iboneye, ni bantu bonyine bazabona Imana, ni bonyine bazabona Imana. Aba imitima iboneye gusa niyo bazabona Imana, niyo bazabona Imana, ni gusa bonyine. Nta wundi uteze kuzabona Imana usibye umuntu ufite umutima uboneye. Amena. Nimushaka Uwiteka. Amena. Igihe n'iki ngongere wisuzume ko wamaze imyaka myinshi cyane uri umuyobozi. Icyambere cyo waba uri umuyobozi wubaha n'Imana bikanakunda, waba uri perezida wubaha n'Imana, waba uri perezida rwose wubaha n'Imana, ku cyubahiro cy'Uwiteka nta nubwo muzigera mukirwanira. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane. Herode yigeze gushaka kwigereranya n'Imana, Imana iramufata imukumbagaza cyane hasi cyane, ahita ava inyo vuba. Niyo mpamvu abwira ngo twese turi inyo, ibyo wakora byose uri inyo, ntacyo uri cyo. Uko uyu mubiri twambaye, ikigasiga twambaye ntacyo kimaze, nta nicyo kizigera kidufasha cyane. Icyo afite agaciro cyane ukubaha Imana. Mu byo dukora byose uko tugenda kose ukiga kubaha Imana, mu byo uvuga byose ukiga kubaha Imana. Ko abantu benshi cyane twataye icyubahiro cy'Imana, twagiye tugita kure cyane, ariko ijambo ry'Imana ratubwiye ngo hahirwa b'imitima iboneye gusa bonyine niyo bazabona Imana. Ntabwo uzabona Imana kubera ikintu runaka, ntabwo uzabona Imana kubera ko watunze ibintu runaka, ahubwo uzabona Imana kubera ko ufite umutima utunganye, mu izina rya Yesu. Amena. Dusome ijambo ry'Imana dusanga hariya muri Yesaya kuri 55 batubwira ngo nimushaka Uwiteka bigishoboka, kuko abona ni umwambaza akiri bugufi. Amena. Iri ni ijambo cyane rikomeye cyane, ijambo ry'ubwenge. Icyambere cy'Uwiteka ni umushake, kuko biracyashoboka. Ubu ngubu biracyari gushoboka wamushaka, kuba ukiri muzima, kuba ukiri guhumeka, washakisha Uwiteka bigakunda. Icyambere cyo ntabwo azigera yita cyane ku myaka amaze y'ubujiji, ahubwo azakugirira impuhwe, azakugirira imbabazi. Niyo mpamvu zakubwiye ngo ngwino wongere unshakishe bigishoboka, unyambaze kuko ndi bugufi cyane. Ahubwo umunyabyaha wese nareka icyo bita ingeso mbi zose ziwe, zose azireke, ibyo mwibwira bibi byose mubireke, maze uze ushakisha Uwiteka. Amena. Nimushaka Uwiteka bigishoboka, ni umwambaze akiri bugufi.
abantu benshi cyane twihaye kumva yuko twajya kuvuga ijambo, ariko babanje ngo kuduhereza ngo amafaranga, ngo sinzi ibiki n'ibiki, dukumva twavuga ibyiza ko ngo abantu baze ko badushima, dukanga kuba twavuga ibyo Imana ishaka. Ariko icyo mbabwira, Imana izabadiha, Imana izabadiha ibyo mwakora byose, Imana izabadiha kandi izabadiha pe, izabakubita mu buryo budasanzwe. Kandi muzibuka neza yuko amagambo nagiye mbabwira hakiri kare, mwanze kumva, mwafashe inda muzishyira imbere cyane kurusha ibindi byose. Icya mbere cyo twamenye neza ko mu nzu y'Imana uwakoze neza umurimo w'Imana akawukora akiranuka. Icya mbere cyo niyo mpamvu Yesu yavuze, aravuga ngo nimugende mwikorere imisaraba yanyu, mwikorere imisaraba yanyu rwose, mugende muyikorere. Yesu niko yavuze, Yesu niko yagiye ahanura cyane avuga. Ariko abantu benshi cyane muri iyi minsi turimo turagenda dushakisha cyane ibijyanye n'ibyo twishakira, niko ibyo bintu twibereyemo. Ariko iyi saha fata umwanzuro, wongere wisuzume cyane muri rusange, wongere wirebeho cyane, wongere wibaze, njyewe kanaka imbere y'Imana bimeze gute, njyewe kanaka bimeze gute imbere y'Imana. Ariko ndababwira ukuri yuko hahirwa imitima iboneye gusa bonyine nibo bantu bazabona Imana. Ibyo wakora byose udafite umutima uboneye, nta Mana ushobora kubona. Udafite umutima uboneye, nta Mana uzabona. Imana uzayibona ari ukubera yuko ufite umutima uboneye. Iyo kintu mbabwira ngo nimufate umwanzuro, fata umwanzuro bigishoboka cyane, ntiwite cyane ku cyubahiro cyawe umazanye iminsi, uyitekereho cyane, wongeye kana kameze gutya na gutya, ahubwo uvuge ngo Imana yo mu ijuru yo indeba gute, Imana yo mu ijuru yo iyo indebye ibona koko ndi umuntu ukwiriye, mbona ko ndi umuntu w'umumaro. Ariko nababwira ngo hahirwa imitima iboneye gusa bonyine nibo bantu bazabona Imana, nibo bantu bonyine gusa bazabona Imana. Ntabwo uzigera ubona Imana udakiranuka, ntabwo uzigera ubona Imana ukiri mu byaha runaka. Niyo mpamvu nkubwira ngo reba ukuntu wakwisuzuma, reba ukuntu wakwisuzuma cyane rwose. Ndi wite cyane ku minsi umaze, iminsi umaze mu itorero, iminsi umaze uri umuyobozi, iminsi umaze cyane ufite abantu ushumbye, iminsi umaze cyane ufite tato runaka, uri dogita runaka, uri profesa runaka, uri metere runaka, tierisasiye kanaka, ukaba uri umuntu runaka. Ibyo nta gaciro bifite cyane. Gifite agaciro ahubwo buriya Imana ngaragara gute ndi imbere y'Imana, buriya Imana yo imbona gute, buriya Imana yo ngaragara gute ndi imbere yayo. Nicyo kintu cyambere gifite agaciro. Uko icya mbere cyo imitima iboneye gusa yonyine niyo igomba kubona Imana, naho ibindi byose bitaboneye nta Mana bizigera bibona. Niba ujya mu Imana yatubwiye ngo nimushake Uwiteka bishoboka kuko abona, maze umunyabyaha nareke ingeso mbi zose, nareke ingeso ziwe mbi zose. Ukiranirwa areke ibyo yibwira, agarukire Uwiteka aramugirira ibambi. Umunyabyaha wese areke ingeso mbi ziwe zose, maze ukiranirwa areke ibyo yibwira. Niba bajya mu Mateka tuvuga ngo nzi ibyo nibwira nzabagirira, ntabwo ari ibi ni ibyiza, ni ukugira ngo mbarememo umutima w'ibyiza w'ibizaza hanyuma. Amena. Nimureke twongere twemerere Kristo yongera tuyobore, tureke kugenda twibwira ibyo dushaka, ahubwo tubeho mu buzima bwo gukiranukira Imana uko bukeye n'uko bwije. Uko abantu benshi cyane bapfiriye mu byubahiro, bapfiriye mu myanya y'ibyubahiro, bapfiriye mu mazu y'ibyubahiro, bapfiriye imbere y'abantu batandukanye. Hari abaguye cyane imbere y'igitsina gore, hari abaguye imbere y'ibitsina gabo, hari abaguye imbere y'ibintu byinshi cyane bitandukanye. Ukumva ugusambana n'umugore runaka akanya gato cyane biruta rwose utarenze ingahe, tayari nibyo bigiye kwambura icyubahiro cy'Imana. Ubwiza bw'Imana bwari bukuriho, ukisanga uvuga ijambo ry'Imana, ubwiza bw'Imana bukuriho, ariko wabwambuwe n'icyo kintu. Niyo mpamvu nkubwira ngo shakisha ukuntu watunga umutima uboneye kugira ngo uzabone Imana. Kandi wowe uzaho wageze uri kugwa, uzi uko byagenze kugira ngo ugwe, wowe urabizi muri rusange. Niyo mpamvu nkubwira ngo rero fata umwanzuro aka kanya, wongere uvuge ngo Mana, nongeye kuza imbere yawe,
wongera unyambike imbaraga, wongera unshoboze, wongera unshigikire, nta kindi. Nabyo kuzo wigenda wishyiraho cyane ibyubahiro, twese imbere y'Imana turangana musherami, twese turangana rwose. Uko wagenda kose twese turangana imbere y'Imana, nta mukuru, nta mutoya, nta mushumba, nta muyoboke, twese turangana imbere y'Imana. Nubwo amadini akomeje kuba menshi cyane, ariko hari itorero ry'Imana riri mu ibanga. Ugomba guhita wibaza cyane, nimba ashumbye idini runaka gukunda, nanjye ndi muri rya torero ryari riri mu ibanga. Ubyibazeho cyane, ubitekerezeho cyane, nanjye mbyibazeho cyane, kugira ngo utazasigara cyane muri iyi si twirirwa tubwiriza ko kwisanga ari twe dusigaye. Byaba ari akababaro gakomeye cyane, ni ibintu bimeze nk'umwaku, niko nabyita. Ariko iyi saha ni wongere cyane wisuzume, wongere witekerezeho cyane, maze Imana ikugirire ibambe, wongere uboneke uri umuntu mushya, wongere uboneke uri umuntu w'umumaro, wongere uboneke uri umuntu udasanzwe imbere y'Imana. Kuko iminsi turimo ni iminsi isaba kwiyemeza, kuko abantu benshi cyane turimo turagenda mu nzira dusinziriye tumeze nk'impumyi. Ariko wongere usabe Kristo yongera gukore ku maso, kuko nagukora ku maso hari ukuntu biruze ko byahinduka. Naze kugukora ku maso, hari some change that will get in your life. Ni ukuri kandi uraza kubibona rwose, naze kuba yagukoze ku maso. Rero mureke dusenge Imana, ariko cyane ubanze wongere wibaze, umutima uboneye ndawufite? Mfite umutima uboneye nk'uko Imana ishaka? Ibyo nkora byerekana ko mfite umutima uboneye? Ibyo mvuga byerekana ko mfite umutima uboneye? Hahandi se ngenda nipfurika nkagenda mfata ruswa, byerekana ko mfite umutima uboneye? Hahandi se ngenda nkagenda mfata ku bakobwa b'abandi, nkora ku mabuno y'abakobwa b'abandi, ahangaha mfite umutima uboneye? Handi ngenda ngira amarariso y'ubusambanyi, bigaragara ko mfite umutima uboneye? Handi se ngenda nkora ibintu bitandukanye gutya na gutya, mfite umutima uboneye koko? Banza wisuzume cyane, wongere wibaze cyane. Muri aka kanya impanda ya Kristo iramutse imvugiyeho, ndamutse mpfuye najya hehe? Inzira ni ebyiri, inzira wahitamo rwose niyo wajyamo, ko abantu benshi turi muri cya kira cy'igihorera, nubwo ifite abagenzi benshi cyane inzira y'igihorera, ariko ntabwo ari yo nzira y'ukuri. Twese turi muri iyi nzira tuvuga twese ngo tugiye mu ijuru, ariko abafite imitima iboneye ni bake cyane, ni bake cyane, ni bake cyane. Ariko n'iyi saha nawe ubishatse wakwinjira muri abantu bafite imitima iboneye. Mureke dusengere muri iri jambo, ariko urushaho cyane kwisuzuma, kuko Imana iratubwira ngo wakwisuzuma ntabwo wagirwaho n'urubanza. Ijambo ry'Imana ritubwira. Uwiteka Mana yacu, Mana ifite imbaraga, Mana ifite ubutware, tugushimiye kuri mwiza, tugushimiye kuri Mana yacu bwite, mu izina rya Yesu Kristo. Mana, ijambo riratubwiye ngo hahirwa imitima iboneye ko aribo bazabona Imana. Nyemera cyane iyi saha, ubanza utabare cyane ko twagize imitima itaboneye imbere yawe, ntabwo twakiranutse mu byo twavuze, ibyo twakoze byose muri rusange. Reka wongere utwishimire, wongere twambike imbaraga dushoboza gukora rwose Mana umurimo Mana dushize amanga, kandi tuwukore tuboneye, dukora ibyo ushaka. Urakoze kuduhaye imbabazi, urakoze kutwambitse imbaraga, urakoze Mana yuko udushoboje, ukabuganye natwe iteka ryose. Bisabye nizeye Mana nzi ko ubikore, rwa Kristo Yesu umwami wacu. Amen. Mana y'amahoro ikomeze ibahe umugisha, mukomeze mubane n'Imana iteka ryose. Amen.